kongere gusuhuza abakunzi ba Radio TV aho muherereye hose mu mpande enye z'isi amajyepfo amajyaruguru burengerazuba ndetse n'iburasirazuba ni ukuvuga ngo aha muri ari ku manywa mwiriwe aho bari nijoro mwaramutse aho biri mu gitondo kuko murabizi ko tuba turi ku migabane itandukanye kandi tuba turi mu gihe amasaha ari different so twongeye kubaha ikaze kuri Radio TV njyewe mubona kuri mikoro ni happy rebero nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Mubyeyi Marie Rose ka bebe. Bebe umeze. Uno muntu we nunga na gutya wese nahagurutse yitwa ka bebe. Nicyo kintu cyonyine tujye kinsetsa kuri mimi. Izina umubyeyi yakwise kandi wakundaga nimba ari ikintu nakundaga mu buzima bwanjye nakundaga papa kurusha mama. Sinzi impamvu buriya hari impamvu nzayikubwira kandi uzumva ko mfite ishingiro ariko papa ni n'umubyeyi uko mbese ni intwari bande bibuka intwari gye intwari yanjye ikomeye byatari ni papa. Niyo mpamvu rero witwa kabiri. Akazina kanjye impamvu. Ako papa yarebaga kure. Impamvu. Oya, akazina kanjye kakomotse kukeka mbanze ngubwe nubwo nubwa mbere ngiye kubivuga. Navukiye amezi arindwi. Urumva? Sinavutse kimwe nk'abandi mvuka ndi gatoya ariko n'abantu basambande ba urabiswa nyangira mu 140 na 150 bakibaza ibyo biro umuntu wavukiye amezi kandi umuntu wavukiye amezi abari gato navutse ndi gato cyane byataye ufite nk'ikiro kimwe cyane nta kiro cyari kirimo mari nta kiro kandi sinigeze njya muri kuvesi ntegera ko murakoze cyane turakiranye nimba yakire se kanange nkwakire wirute nimeze neza pe nibyambi nibyagaciro bari byagaciro cyane iyo umuntu yiriwe neza nishore bari bugende neza kuko nyiribihe buri aba yapanze nyiribihe sura muzi nyiribihe man imana narenzi kutabizi ndamuzi nyiribihe narenzi kujya kunga ngo ni papa cyama Oya ni imana ni babantu mbese baba hafi yawe ubanza babaye abara ni banyiri bihebo kwisi nyiri biho hejo niwe twavugaga eh ni byiza ko mimi rero uno munsi watubwira ese niki tujye kubwira abakunzi ba Radio TV kuko ndabizi yo batubonye gutya baba bafite amatsiko yo kumva ibintu byinshi kandi bishya kuko nawe se tuvuga ibintu abandi bavuze ya mfite ntago byoroshye ndajya no kukivuga mu bafite ubwoba Hari mama duhamagaye ejo bunda tugisha inama avuga ngo arashaka ko abakunzi bacu bazamugira inama kuko araremerewe pe cyane cyane sinzi aho ntundi buhere ni ntabwo twavuga mu izina twamuhaye izina rya mama Claudine cyangwa mama Koko afite ikibazo ati giteye gute mama yabyaye umwana w'imfura afite abana batatu ariko uwo wimfura ni umukobwa noneho ejo bundi atashye asanga umwana we aryamanye na papa we umubyara uwo mwana we yibyariye ni umwana we none papa we si uwo hanze si uwo yanakuye hanze uwo ni papa we nawe akaba mama we n'uwo akaba umwana we w'imfura asanga bararyamanye mbese kugeza magingo na n'ubu ntago ari yakira ndumva nta na 3 jours ziciyemo atuhamagaye mbese happy ari nkawe undi umwana uri umwana wanjye nkasanga uryamanye n'umugabo wanjye none se kuryamana bya seriese cyangwa wenda ni surprise yari bamufitiye wenda si ubwambere si ubwambere kuko urumva umwana mama ntago yigeze abaza umugabo yarabibonye gusa arahagarara arareba mpaka basoje urumva ibyo bari barimo arangije abo umugabo aragenda nta nisoni bafite nta niki arangije umugabo aragenda bukeye bwaho yegera umwana nk'umubyeyi wese uko bisanzwe bigenda aramubwira se mwana wanjye ni biki byaguteye se mwana wanjye ufite ikihe kibazo atahaye ati ndakwiyame atukura umugore nanjye ndi umugore kandi nkurenzeho ndi umugore ukurenzeho ati niki byongeye n'ikindi nkwita ni nda papa wanjye uyu mwana se nta kibazo afite mu mutwe ndakubwira nyuma mama yagiye kuvuza nta na kimwe nta kibazo na kimwe afite
ari nkawe wowe urabyumva uti uwo mu mama njyewe byarandenze mu bushobozi bwanje n'abanyarwanda si ubwo ngo nabakenewe yabaranifashije wowe nkawe icyo kintu uracyumva uti narinzi ko ari ikintu cyoroshye kuko mimi yanze kubimbwira nyuma ya kamera ariko ndumva ari ibintu birenze sinibaza ko njyewe nkaca inyuma ya mama kuri papa yego papa wagira cyose afite umutwe nanjye nacyo mfite ntabwo mwese muri bazima we bari basanzwe baryama ni bazima nta kibazo bafite bari basanzwe baryamana ariko umugore atabizi yego arabafata ari final arabafata aranareba aragara mu muryango yinamera nk'igishushungwa mu kuduhamagara tubwete se mpungira inama mumbarize abo bantu banyu bangira inama kubyakira birangoye nsoke mu rugo ndugumemo umwana byare muhembe sazabyara iki azabyara umwana ageza mbese nawo byamucanze uwo mwana azabaza bafitanye ihe sano we na nyina azaba ari nyirakuru ari na nyina api rero ugiye kubimbaza gye by'amasano uko ngano gutya pe nako by'amasano mba mbizi kose ni ibintu bincanga ubwo urumva numwana w'umwana nakabo nakuvuga ngo njye w'amasano ndayaza ehe Nubira babaje no nkurira babaje nako nakoyense kariko ngiye guseka uburyo mimatare kunyizera mu buryo nz'amasano uwo mwana uzavuka mbere na mbere nagaricyo tuje kuvuga ku kibazo cy'uwo mubyeyi ariko uwo mwana azaba ari umubyeyi azaba ari nyirakuru abena nyina wabo w'uwo mwana cyo gusabira babaje yewe uko mbere sinibaza ko ibyo bintu je ikintu kirise kinza mu mutwe kandi we cyakuzamo wakibaza se uwo mugabo nakibaza afite mu mutwe uwo mukobwa we nakibaza afite mu mutwe ese nazindi impamvu zazi bibatera ku buryo wenda njyewe mbere ukibitangira kubivuga numvaga wenda barabikoze nka surprise baragiye mu cyumba bakaryama kugira ngo wenda gusurprise nyina cyangwa se wenda so kubizi baho eh mushaka kujya mu cyumba ari prank wenda papa wawe mukaryama bisanzwe cyangwa se ikindi cyabari kiriho ese wundi uwo mama bashobora kuba batamukunze nyina isa ataramukunze akaba ashaka kugira ngo umukobwa bamufashe kumwirukana ko yabuze uko abivuga badivorce bagahitamo kumubeshya ngo bararyamye kuko siniyumvisha uburyo ntabwo ari ukumubeshya umukobwa w'umunyarwanda n'umupapa w'umunyarwanda ego tutagiye kureka ari abantu tugiye ku cyo kuvuga ngo bafite umuco nyarwanda n'ahantu icyo kintu twizeye tucyumva kumva ngo umwana na nyina na se bararyamanye umwana agifite nyina nawe ari muri rugo bari gukora sexe nabona ntago baryamanye kuryamana bisaba byo birumvikana mu kindi kintu kuryamana bisaba nuko naza nkaryamana nawe bari gukorana imibonano mpuza bitsina mu buriri ibaze umwana na se nacyo bashobora kuba banywa ibiyobyabwenge ntabyo banywa baze bapimye umutwe bose ibiyobyabwenge banywa bose nibazima umubyara agira ati ese nsabe divorce ese nicaza abantu ese uwo ndegera ninde basangira injije bangire n'icyugoryi bavuga ko ntari umubyeyi mu rugo ibi bintu ngifashemo gute inama mwangira ni nk'iyi hapi mbwira ibyo bintu uramutse usanze bibaye kuri family yawe byagenda gute njye usibye no kuba najya inama byanandeze kuba ndirimo kumva ndi kurota si ibyo bintu bibaho ibyo bintu bibaho cyane ni ryari se bitabaho Nacyo byabwenge naga ari prank bakinye na surprise bakoze nanubwo uwo ngo cyangwa se uwo mwana ashobora kuba atari uwo mugabo nuwe ibyo bibaho njye byumva nukuri ku Imana ishobora byose nuwe na mama arakubwira ati njye nashatse nta n'umwana nkuye hanze nashatse ari njye n'umugabo yego mana ibyo ni sinyo kugira inama no kubyumva byonye biri kundya mu matwi siniyumvisha uburyo njyewe kuko iki kintu nujya wumva ikibazo cya mugenzi wawe cyo cyishyiraho uvuga ati fite papa na mama noneho ndi umukobwa ndi ni imfura none kinababaje wakabaye utanga urugero imbere y'abana muvukana barumuna bawe none urugero uri kubaha ubaha urugero rwo kuvuga ngo uce inyuma ya mama wawe barabaroze nubwo abantu batemera ko amaroza abaho niba nta kiyobyabwenge bakoresha bakaba nta zindi mpamvu barabaroze kuko umuntu w'umugabo ibyo byose urumva ko ari nk'umuntu wize ufite ubwenge ntabwo waba ari ubwenge bwa karemano ngo ubure n'ubwenge bwo mu ishuri nyamara reka mbanze nkubwire hapi isi tugezemo iraremereye iraruhije sinzi n'ahantu turi kujya hariho njye njya mpatekereza nkibaza hariho bikancanga ikibazo gikomeye nkibaza ese gute
twakagombye kubaha ababyeyi bacu. Wenda wajya gusambana ugasambana hanze. Urasambana ugafata ugasambana na papa wawe kubyaye. Noneho reka tureke no kubraminga cyane umukobwa tuje no kumupapa. Umuntu w'umugabo ufite ubwenge. Afite ubwenge nta byo. Umwana wakoye ugira inama. N'ikintu gitangaje noneho nta nanywa n'inzoga. Uvuga ngo anywa inzoga yari yasinze. Ntazanywa. Ese nibyo yabuze kuri nyina hajya kubishakira ku mwana. Ese niyo yabibura yabikorera uru Rwanda rwuzuye abantu. Yabikorera umwana we yibyara umugore wa kabiri. Ntiyashaka n'undi mugore wa hanze basi atari umwana we. Njye nkurikiza ko uwo mugabo ni nyamaswa. N'uwo mwana ntago yubahanye. Naba umuntu babe. Ese twavuga ko wenda njye hari ibintu ndi kwibaza. Navuga ko uwo mama atabonye umwanya kwita ku mugabo. Njye nanze kubimubaza ko yarafite agahinda. Navuga ko none se yo ni revenge mugabo ari kumutera kuko yanze kumwitaho ngo umwana amwiteho. Njye abishaka. Kuko ibyo byose umu mama aba yafite n'iryo kosa. Ntago umugabo utekereza ufite ubwenge yakora ibyo bintu. Ngavuga ngo ko umugore wanjye atanga yanizereka ni bimwiture ku mwana wanjye. Icyambere aba yibabaje ababaje umwana ese ibaze nkaho nago twifurije umugabo ko agira icyo kibazo. Avuye nko mu buzima. Abo bantu bari basigana bitana hagiye babita gute? Cyangwa yajya kurira ngo mama arapfuye cyangwa papa arapfuye. Oya reka tuvuge ngo papa we niwe ugize Imana iramwisubije. Uwo mugabo uwo mugore n'uwo mukobwa we basigarana nk'umwana na mama mu rugo basigarana nk'abantu basangiye umugabo urumva aho niho akenshi amago agenda asenyuka akagira n'ikibazo ugasanga wisenyera urugo mu buryo bwo utatekereje sinibaza ko umuntu w'umugabo niyo yabanywa inzoga yasindutse yabibona akabona n'ikibazo akexcise ku mugore we n'umwana we bikarangira reka nta excuse banatanze none ahubwo umwana yashinze ijosi nyine kwa kundi abana umva ko bakuza mushinganije city n'icyo ufite ntafite ahubwo ko giye ngo se yaravuze ati mama n'icyo dufite nafite hari ibintu bantu nkurusha n'ubugore nta nuguri n'umugore ibase mama bagiye gushakisha agatahaje kubita akanataka umugore niwe n'icyo we muntu ufite ikijyanze amagore bose bashatse muri rwanda naribaza ati se niyahure ahase niyahura nkasiga abana ese mfata imiryango nashaka kuyizana bakavuga ngo sirita ku rugo rwanjye nshaka kuyizana nicyo navuga cyose niwabyumva nibyo navuga cyose nta nubwo bana cyumva icyo kintu babyumva bakeneye proof ese mbigenze nte murangira ihe nama mbese nitware cyo kora nanjye singe kukubeshya hapi ndi umuntu narabyumvise birancanga kavuga ati okay nzakubariza uko wakwitwara kandi ayo wakagombye kumugira inama kuko ko ibintu birenze imitekerereze ya muntu kubona nkawe reka mfate nkawe wora cyangwa umukobwa wenda jyewe ndi umumama sibyo uhagaze imbere ya mama wawe ushinze ijosi uri kubisete ahubwo gira vuba usohoke ngiye kubyara umwana wa papa yaba ari kumutrikinga wenda umukobwa bamuteye inda se abura uburyo bivuga bibwira se ariko inkuru uri kumva neza mama na papa mu mwana na se neza arindira ko barangiza bava mu buriri cyane rwose umwana avuga ati ntabwo ari ibya ntabwo ari ubwa mbere iyo ugenge na papa tugomba kwisanzura urukundo rukaba n'iki ubuzima bugakomeza kandi akajya ku kazi nawe ukajya ku kazi atahubwo sinzi ikintu kigutunguye nari nzi ko nanabiza ahubwo wanabimenye kanumva kuba ko numva ibikomeza kutubuza gushinga amagari byinshi umuntu azabyara umwana we amuca inyuma n'ibibazo kuko urumva icyo kibazo usibye no kumva njye nabona icyo ngira inama uwo mubyeyi kuko yagisha inama babaye no kubyumva byananiye kuko ndumva biri kundwa ziserere ndumva amatwi ari kundya bakunzi bacu wenda bazamugira inama kuko ntabwo twe twamufatira umwanzuro ariko sinibaza ko icyo kibazo gusa nanjye na cya kibazo si ibyo bintu bibaho api rero yeye ahantu turi kugenda ntago mpazi kuko njye ndeba ngo abantu bavukana bararyamana ngo bakabyarana nkareba ukuntu mushiki w'umuntu amusaza w'umuntu baryamana bavukana ari abavukanye mu nda ya se na nyina wenda badahuje se byakumvikana ariko nabwo bari abavandimwe pe nta kintu numva kitaba kibabuza kuba abavandimwe noneho icyo kintu gituma ntekereza noneho tekereza uyu mumama we ikibazo afite igikomere afite ukuntu aryama ntasinzire atekereza ukuntu umwana we amezi 9 burya kubyara nicyo kintu kirushya mu buzima
kuko rega mimi naguciye mu ijambo ndibaza njyewe nubashye umubyeyi wanjye ninde se wamwubaha kandi njyewe nubwo kino kintu kucyumvisha bitari kumvikana ariko bino bintu uburyo bishoboka numvamo icyambere hariya nago umuntu aba yarashizeho kuyumvisha ko ngo uyu ni papa njyewe ndi umwana ngomba kumuha ikibazo kimeze gutya akenshi nubwo uyu mukobwa nawe afite amakosa aha tugiye kwanza tubabwire uburyo ibyo bintu bishoboka nabo twa blaming birumvikana ko abo abari mu makosa ni uwo mugabo n'uwo mukobwa ariko ayo makosa icyayazanye n'icyatumye bayakora inshuro nyinshi ni handi usanga wari uwo mukobwa ari uwo mugabo nago wiyumvisha aho uhagaze hari akandi kantu hari abantu tubakure mu rujisho umubyeyi si ukuvuga ngo umubyeyi hari inshingano tuzuza umubyeyi aryamana n'umugabo we buri munsi si ukuvuga abantu batumva ngo kuryama kuryama nawe bashakanye bafite inshingano bagiye kuzuza bagomba kuzuza bakavuga ati ibi ni gucana gushaka umugore n'umugabo akabyuka akajya ku kazi umugore niwe wajyaga ku kazi imbere yasize yanateguye breakfast atari n'umukozi ubibashyira ku meza niwe byose usiga ubiteguye bakajya no ku meza wakahita agenda akajya ku kazi saa sita ntata atahira rimwe urumva urumva n'umubyeyi wikokora agakora buri kimwe cyose kugira ngo biba ku rugo rwe umukobwa nawe yararangije yarangije amashuri yari muri hiya yararangije tekereza ibyo bintu mama arakikota kugira ngo umwana arebe ko yamugeza nk'umubyeyi aho ashaka ariko umwana mwituye icyo kintu nyine urumva mimi ibyo naho byavuye mama we yajyaga ajya mu kazi ise si ubwo barundi arakora arakora ariko we arikora ajya mu kazi nyine igihe ashakiye buriya nibyo nari ndimo kuvuga ikintu cya mbere cyateye ibyo bintu ni ukutamenya inshingano zawe ngo uvuge aho uhagaze ubwe ngo ngende umugabo ugomba kubaho nubashywe gutya mu rugo nanjye ndi umwana ugomba kuba papa gutya buriya batangiye gutya biyumvishamo ko bagomba kuba inshuti okay bajya bavuga ngo wenda umugabo ajya agira nk'ibintu amananiza cyane ku buryo ashobora kugwa mu mutego vuba yabigira kuko nyine nabishiremo ubwenge n'uwo mukobwa we nawe nabishiremo ubwenge ugasanga bibabayeho bikaba rimwe kabiri gatatu kane gatanu ubundi byakubayeho bwa mbere utiyubashye ngo uvuge ngo uyu ni papa nta n'ikintu yakambwiye nubaha papa ariko ndibaza mbwiye nk'icyo kintu niwe munsi wa mbere ubundi nangiye kubahuka kuko uribaza papa wawe icya mbere ntabwo aba yiyubashye nawe uzi ko njya kujya ngo ndyamane na papa najya gushaka abantu bakunda aho kugira ngo ndyamane na papa na umukozi umukarani washaka abo abantu babandi baciriritse bakandangiriza ikibazo ariko ntagiye gusengera nyine urumva mimi icya mbere kiburaho muri uwo muryango uwo mubyeyi yaragowe ntabwo habamo kwiyubaha ntabwo umuntu azahahagaze mbese ntabwo uzi ngo ndi umupapa wo muri rugo ngomba kwitwara gutya ntabwo umumama umwana azi ngo ngende umwana agomba kubaha papa gutya ubwo naho hantu bihera niwubashye mama wawe niwubashye papa wawe nubwo niwiyubashye kugira ngo wumve ko umuntu w'umugabo wenda tuve kuri koti y'umugabo umuntu w'umupapa ufite imyaka ingahe udashobora kwiyubaha nawe ngo avuge ngo njyewe mfite inshingano izi n'izi reka ndeke kutiyubaha imbere y'umwana wanjye mubwire iki n'iki nawe wa mukobwa akavuga ati uyu ni papa afite n'umugore we mama nanjye mfite icyubahiro cyanjye mu rugo nk'umukobwa reka ndeke kwemerera papa ko ibi bintu bibaho nicyo kintu cyatumye kingora kwiyumvisha ko abantu babiri bize bari mu rugo wenda reka tuvuge ngo ntabwo ufite ubwenge karemano cyangwa se ntabwo ufite common sense koresha ubwenge bwo mu ishuri uvuge ngo uyu ni umupapa n'umuryango niwe mukuru w'umuryango ngomba kumuha gutya sinakabaye mumenyera se ndibaza ibara baroze nanjye ibyo ndi kwibaza cyangwa ibara baroze ko mama yagiye kuvuza agasanga umwana ni muzima nkibaza ese papa we ubukire afite yarabuciririye ku buryo bamubwira kuryamana n'umwana we mama we nareka kwiyitura kuvuza ahubwo asenge none se urumva kuvuza iki usibye imana yonyine niyo mpamvu hari ikintu cya kimwe cyo kibazo njyewe njye byarenze ubushobozi bwanjye babwize ukuri bantu mukurikiranye rebero DTV njyewe kuri njyewe byancanze natwe dukeneye komenti zanyu dukeneye inama mwagira uyu muntu akumva bohotse muri we kuko pe araremerewe ni umubyeyi usigaye ajya ku kazi yataye umutwe ni umubyeyi usigaye uryama ntasinzire ni umubyeyi mbese afite ikintu mu mutima we njyewe kubera ukuntu namubonye nagiye no kumureba ashaka no kuzaryama bikarangira yumye kubera ko ashobora kurwara stroke kuko urumva mimi abyandi wavuzeho byakuvuga ngo mushikire musaza we ari naho nakomeje icyo cyo kuvuga ngo nukutamenya uwo uriwe mu rugo hari umushuti wanjye w'umuhinde wambwiye ati se muri karica yanyu biremewe ko umukobwa na musaza we basomana ndabwatoye
ati hari abako umuhungu namushitiwe bari kwiga intama mu Buhinde njewe njanjamo kubasura babana mu nzu ati ariko buri gihe niba ngo ari uko babasinzi iyo basinzi baba babyina nabo gasanga barimo gusomana ari umushitiwe namusaza we urumva icyo gihe ni hahandi wisanzura ukarenza kumenya icyuri cyo kumuntu yego ari byo bimwe rero bishobora kuba byabaye kuri uwo muryango ugasanga umupapa nagazi cyari cyo mu rugo nagazi ngo ngende umupapa ugomba kubahwa n'umwana wanjye n'umubyeyi wanjye nkubaha n'umugore wanjye twashakanye niba wenda ngize nibi bintu byo kugira marari kwabuka irarikaza reka ndeke kwihutira niyubahe kuko uyu n'umwana wanjye ndamuruta cyambere kandi n'umukobwa wanjye niyubahe nibahe n'umubyeyi we ngirengagize nze kubibwira mama cyangwa se umugore we ukumva nago nyine uko nukuti control ari cyo kibyo ari byo bibazo byose numenye ngo nduyu ngomba kwibaha nk'uyu nguyu ngomba kwikontrola nka gutya nago ngomba kuyoborwa n'umubiri ari cyo kintu twaze tugaruka tuvuga ngo ese umubiri ugomba gukoresha icyo udashaka urumva ibyo byose icyo gihe ubu guteje agaciro ugaha uburenganzira umubiri wo kurusha ubwonko bwawe bigatuma utiyubaha ese happy nkawe iki kibazo wacyumvise rwagira inama ki uyu mubyeyi uri kudukurikirana n'umubyeyi rero ngiye kintu namugira inama namugira nimwe no gusenga kuko mu minsi kintu na kimwe niba yizera ko Imana ibaho atangiye kurwara gucika intege kugira kurwara umutima aza urwara umutima kuko ikintu yumvisha ntabwo umubiri wushobye kucyakira kirenze intege nkuko nange icyo kintu kigimbayeho sinzi ko nashobora kwiyakira hari ikintu kiza kikakurenga nyine ugasanga cyakunaniye kwiyakira nyine bikakuviramo n'urupfu niba zingo ni umuntu usenga nasenge naho umuntu wese yagisha inama yayigisha inama ab'umuryango yamurega muri famiye yakora iki na kintu kimwe cyahindura abantu burya ikintu umuntu yahisemo kuri ni nko kwishora akavuga ati ngiye gukora ikintu kiniki ikiba kibi bura nicyo bahisemo nibi byo bintu birimo kubaho ikintu agomba gukora rero nasengera umuryango we niba yizera cyane asenge abantu bose nta muntu n'umushaka kumugira inama uri kure y'Imana muri Imana yonyine niyizi icyo kigeze ari gucamo kuko twebwe twamugira inama abakunzi bacu bamugira inama izo nama zose zamugira inama zitandukanye inama ya mbere wowe urebeye mu mubiri wa mubwira ngo atikora divorce kuko n'undi nama mugabo afite na n'umwana ugifite kuko already umukobwa aratwite ngo se wajya muri divorce ujya kuvuga ngo ati nge n'umugabo wanjye umugabo we numva yabyumva kimwe ubundi cyambere se muri divorce yajya si uko mwese mwamubyumva kimwe ariko baba bahimba inkuru ngo ubwo umugabo nibyo ashaka n'ase n'umugabo muzima w'umubyeyi wihirinze yajya imbere y'abayo y'umwana we akajya kuvuga umwana n'umugabo ntabwo yabivuga yagira n'ibintu byo byose umugabo ko nawe niba adashaka kwicara ngo bakemure icyo kibazo bivemo nuko ari byo ashaka bahimba iri ngavuga tureka duhimba inkuru uko twananiwe kumvikana kuri iki bakaba divorce gusa ku divorce ntabwo bizagukiza umutima we ntabwo bizakiza umutima we pe ikintu cya mbere agomba gukora nyine nasenge wenda n'abakunzi bacu baza kumugira inama ko tukikurikirwa n'abantu batandukanye ba mama ba papa abantu bakuru urubyiruko bose babyumva bitandukanye ibyo byose bamugira inama gusa ngo icyo namugira n'icyo bakunzi ba rero DTV nyaboneka njyewe byarenze ubushobozi bwanjye njyewe nk'umubyeyi hari ibintu najya mfa kwakira hari ibintu bijya bimbera nk'urujijo nkumva ni ibintu bitabaho kandi ari ibintu biba byabayeho njye namugira inama ikintu cya mbere nabonye gituma umuntu atuza gituma umuntu aca bugufi Imana niyo izi byose kandi Imana buryo yayitabaje hari igihe ubona ibintu byose nk'ibintu bisanzwe ukabona nk'umuntu nk'Imana sinzi uko navuga njye nzi ko ari ishoboye byose nzi ko nta kinanira ndumva sinzi aho nabihera namwe ubwanyu nimubyumva wenda cyokora dukeneye inama nawe azareba muri comment bantu mudukurikiranye wenda akagiramo n'ikintu kimufasha akagira inama mumugira inama izamufasha ikamukomeza nawe akongera akagaruka mu buzima busanzwe akabona ko ibintu ari ibisanzwe ariko ibyo kubana n'umugabo n'umugore n'umugabo n'umwana we nawe ntago ibyo ngibyo byashoboka ntago byashoboka ntago nazajya mpita ku cyumba nkumva yegeri ari mu nzu yanjye ntago byashoboka aho kugira ngo njyewe bigende gutyo nabasiga nkafata ba bandi banjye batanshinganyijo si nkabajyana nkagomeza nkasenga icyo yahisemo nawe yakibona ndumva ntago ari cyiza
ntago ari cyiza kandi ntago bigira iherezo ryiza. Murakoze cyane rero kudukurikirana kandi Imana igomeze ibaho umugisha. Comment zanyu turazikeneye. Nukuri nukuri iki kintu kiramuruhije mama koko araruhi ararushya umutima natwe ubwacu byaturenze twabuzaho du inama twamugira. Rero turagira ngo namwe mu mugira inama muri comment zanyu tuzazishaka uteka gomeza abaho umugisha kandi agomeza abarindi. Ya murakoze rero nakagaruka ariko uno museka tugarukiza hano twumva inama mugire umukunzi wacu ari ubwa mbere bonye video yacu wakora subscribe. Gukora subscribe ku bantu batabizi ni gukanda kuri akazogera k'umutuku. Icyo bigufasha ni iki? Ni kugira ngo ujye uhora ubona buri kiganiro twa producer dushyashya. Cyaba kunze mugira amahoro.